Makuta. Yampereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibonye. Ukeneye ikintu kimwe gusa kugira ngo ubeho neza, igisubizo ni WhatsApp Shop. Tubafitiye serivisi za banka Irembo, MoneyGram na Western Union, amatelefoni na accessoire yazo, radio z'ubwoko bwose. Tureranguza ku giciro cyiza, ni mu mujyi wa Huye hafi na Bank Populaire. Naho undi yo ntugire impungenge, ntugire ikibazo rwose. Ibi byo kurira ni kwa kundi umuntu agira igihe cye. Igihe cye cyo kurira kumva ukuntu mu mutima bijemo nyine akarira, ariko nanone ntabwo ari ibintu bigoye. Kurira hari igihe biba ari bya bindi by'uko ukuri kuba kumaze kujya habona bikamuruhura akarira, ariko kandi si uko ahanganye kamera. Ariko kandi nanone inkoneho igihe humura nta kibazo. Byumva ko nta kibazo, ariko ntabwo nakihangana kuba nazaza yikubye gutya. Nziza basi wambwiye ikibazo ufite n'ukuri kurira. Aya, uyu mubangamira ahubwo nagira ngo umbwire ngo ibi biraza kurangira. Birarangira kandi mu munota umwe gusa biraba birangiye. Ahubwo wowe genda urebe ukuntu waherekeza amadudu. Amadudu arashaka kujya kwiga abishyizeho umwete n'umutima. Yabisobanuriye neza, ntacyo namuhaye. Byose namuhereje, namubwiye nti jya kwiga. Noneho nawe yaba ko byanjye urabizi. Madudu nakoranye na Nisera atashye. Genda umurebe muvugane, arakubwira. Umuherekeze neza, niyifuza ko famiye twese tumuherekeze, ukamugeza muri gare. Ariko ushobora no kumushimisha, kuko buriya ni umwana. Nanjye reka nkubwize ukuri ko n'ubundi ikibazo nifite kirarangiye. Makuta sheri wanjye, ntabwo nanze kukubyarira, ahubwo natekereje mbona ko numenya ko nabyaye none n'umwana abyaye ari we nagize murumuna wanjye, mbona ko nubimenya uzahita unyirukana. Ntukananyirukana, mfite abana babiri badahuje ba se, kandi nabo ubwabo nabo ba se tutumvikana. Reka ntegereze ndabe amaherezo yabyo. Ariko pe ngiye kukubyarira abana rwose wumva ushaka, kandi ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima. Ntabwo nzongera kubeshya na rimwe mu buzima bwanjye. Ushaka abagore muri abanyabwenge? Mukamara igihe cyose murakazi. Ubu tumaranye imyaka isaga hafi 17 ukabakaba mwaho tubana, utarigeze n'umunsi n'umwe usama kandi utaragiye kubona posha. Ariko wenda simbiza wari wayigiyemo nawamenya. Ariko icyo mvumbaye ni uko abagore mugira ubwenge bwinshi. Mubishatse mwagurisha umuntu muri kumwe. Kubu nkaba naragurishijwe ndaha, nzi ngo ndi Makuta ndaho. Kumbi na Makuta uhari hari igishushungu. Hari ikintu gihagaze aho nyine kumbi ngurishije. Shavuze ubwenge abagore muri ibitangaza, gusa ikintu cyonyine ntatindaho. Ibyo byose byabaye mbigize zero. Mbigize iki? Subiramo, mbigize iki? Mbigize zero. Mbigize zero, ubu ngubu simbyitayeho ndakubabaye. N'ubundi nkoni hirigeje. Ariko icyo ngusaba ni kimwe. Tubone wenda tugiye kubyara abana bacu, uduhite twibagirwa aho twiyemeje gufata nk'abana bacu.
tugomba kugira gute kubitaho na nyuma yuko tubyara bacu tukabitaho n'est-ce pas si chérie maku chérie wanjye umwemereye kuzabyara abana bose wumva wifuza bose ari wumva wifuza ça c'est bon icyo rero gisobanuye iki chérie chérie mon épouse urumva bisobanuye iki bisobanuye ngo sobanurira ikintu kimoya urifuza ko tuzabyara abana bangahe batazabangamira abo twamaze kwemerera ubufasha noneho kandi bakiga neza nk'uko bikwiriye kuko iki gihe umunani umubyeyi aho umwana we ni iki ni ishuri subiramo ngo niki ishuri vraiment toka hanyuma urabyumva ute ubitekereje ho iki nta kintu bita question mark kirimo shebe nkuri ngewe umugore wose wifuza na ubyara naho ibyo kwiga byo ntabwo tuzabura uko biga uzi Kambanze someho nkwere kimubwire na ijambo ryiza. Rero zaza madamu mwiza mkunda. Tuzabyara aba. Ba de. Tuzabyara ba de. No no tumara kubyara ba de. Uzabanza gakobwa musasha. Agakobwa musasha. No mahubyara agakobwa musa nge nkareba ngire ngo ni nyina. Nkarebe gatambura wagiye mu kazi nkareba. Mbese ishusho yawe igihora mu maso yanjye udahari. Ubundi ukurikiza w'agahungu. Niyo nako mwasanye nacyo bimwe. Pfa kuba ndagukunda kuva kera urabizi. Buriya mabukwe. Niwe uzi urukundo ngukunda. Ege wamba bazanga ita mukoringa siri plus aho ko siri nange ndagukunda se n'uko ngukunda cyane abisi hanyuma rero twarangiza kubyara abana babiri tugahita tugira gute tubitaho kandi ariko ntibitubuze kwita kuri ba bandi bacu ba mbere babanje tukabitaho kimwe duhereye kuri madudu sorry Rani kandi namwe mugomba gushishikarizwa kujya muvuga Rani iyo umwana amaze kukubwira ati sinshaka kuko uzajya unyita madudu urabyumva ngo nge nabo nshaka ikintu gisongera kubabaza umwana wanjye madudu mugiye mumwita izina ashaka yishime yanezerwe vraiment anezerwe hanyuma rero ibyo bikajyana na bande na banadia na bakakuze na bajyoze bose bakiga kimwe bakiga neza bakabaho neza yego rwose nta kibazo ndabyemeye ariko se kakuze nawe tuzako nundi tukamufata nk'umukozi ntitwamwishyura ishuri bikarangira kandi bikazajyana n'igihe agataha akajya mu rugo ariko zaza so icyo bita icyo bita guturuna ubwenge ugasubiza amaso inyuma urakize araturunaje ukamenya ngo umwana mumaranye igihe kingana iki myaka hafi cumi na myinshi kuvuga ngo baramaze kuba iki umwana wacu ukabiha agaciro ukabigira ute ugakora icyo bita raisonnable tsya vraiment umva chikichikichikichika nanse chikika ngubwire urabizi ko ni mukuru kuri ngewe sibyo ariko reka ngubwire ibintu ngiye gukora nuramuka wirukanye kakuze muri uru rugo uraba wikoreye ibibazo bikomeye cyane udashobora no kwibaza ibaza amabanga yose kakuze azi yo muri uru rugo naramuka sotse akayavuga ibaze noneho ko kakuze yambwiye ko hano haje umutipe akuzaninga inyama bita umusigati
ibaze none ibyo ngibyo nibyo yambwiye bikeye nabwo nuko nari mwishyura amafaranga yambwiye ko nimuhereza kandi hari ibindi bintu azambwira ariko se none uko akuzamenye ko agizwe umwana hano none hari uwamukira nshare kabyange pe mama mbabare nanjye sinjye yego sherine nta kibazo reka ne kakuze ndumva icyo twamufasha cyiza ariko twamwishyuye ishuri akiga akarangiza yazajya agiye akanataha akajya mu rugo cyangwa se akajya no gushaka umugabo cyangwa se agashaka n'ubundi buzima bwe bwihariye ikintu twumva nibyo ntacyo bitwaye wi icyo gitekerezo bakita inyamibwa ndabyemeye rwose noneho ikindi kintu noneho ratubu ngubu umuntu ugomba guhita akora kandi tugishyizeho vi n'ikaramu y'ubururu nuko kakuze ugomba guhita ubwira Gihozo mu gihe ataraherekeza amadudu niba bataragenda ukabwira Gihozo ukamubwira uti genda ujye kureba Kakuze agaruke kwa papa na mama urumva noneho mu gihe bagiye kumureba natwe nyine kubera ko mfunguriye amayira noneho umwana nabasha kuba nagutinda nyine kurinda urambaye imana ujye gutere nziza nziza muzigi zigi zavugisha abagabo amanga mbure bakavuga bati kumbe Makuta narajubesha ngo cyakizungereza icyagikopesine nziza nziza ugenda ukomagira hariya umeze utya umeze utya umeze utya dore byawe ndibyo bashize sha wajyagiye nari kukumerera nabi babonye ntabwo bemba karakagarutse kuwambeshya shabura nari niteguye umwana mwiza ntabwo nzongera gukuramo icyo bita esheke tugende kwaje kwa pura lelele lelele none se kumwe n'imana yakuze yatubonana mu ivuriro mukuri bwo gushaka pe kandi nabonye umugabo wuzi uganira humura nanjye nabonye uri umukobwa wivugira gake gake mbese mu yandi magambo nabonye wava nk'umukazana mwiza ubuge se mufite umuhungu tungana oya navugaga nyine wenda hari waba mufite nashobora kumbwira nkamubera umuranga nyamara nyine mwereka tukabonana bano mba nkumbuye gusangira nawe nkubyemeye n'uyu munsi twabonana pe ndahari reka tuzabonane umusibibeje uyu munsi ndahuze cyane ndi mu kazi yego rwose nta kibazo ndihangana mbategereze n'ejo nimwamutse mubonye umwanya nta kibazo mwambwira tukabonana ibihe byose rwose ndahari ku bwanyu sawa sunanokono ni ukuri kw'imana pe ndi mu biganza byawe ndi uwawe umwari icyo ushaka pe wenda nimba n'abana naho nakugiriye nabi se naguhemukiye nakugambaniye ndakwinyuze kugira ngo byibagirwe cyangwa se basubyirengagize ariko mbabarira unkorere ikintu ushaka kunkorera kandi najya n'umuntu umwe ubimenya ndakwinyuze ko numva byaba bikomera hakora ngira ngo urabizi ko rwose nta kintu wambwira gukora singikure gusa kereka cyakoze bibaye ari ukwica umuntu bibaye ari ukwica umuntu byo nagushyira hanze nkagutangaza nk'uko uzi batangaza umuganda koko wenda pereka mbyemere ngo ndisekibe ku buryo nakica n'umuntu ubu n'ubwo buryo ufatamo nge nta muntu ushaka kwica ahubwo ndakwibariza uribuka ko nagutumye Mariya wa munsi ntukazajya umbwira ariya mantuzi akome byiborere ntabwo ubizi burya yaraje rero amaze kuza mafasha umwana wanjye kumuha ndamumuhekesheje maze kumuhekesha ndamuganirira ujye gukingiza uyu mwana aragenda amaze kugenda agenda umuti wamereza ntiyongeye kugaruka mba namuhebye burundu ndashakisha mufite agahanga hasi n'uyu munsi ntabwo ndabona umwana wawe none se waba byibura waranageze no kwa muganga ukareba ko yenda atamuhasize kandi icyo mfana
kuvuko kurumva hanose nashakiye naba ndi kigo ryiki kitagiye kwa muganga shanagiye kwa muganga nsanga mari umwana yamugejeje baramukingiza ariko ntabuze ahantu yagiye nange natigeje ndaheba nta muntu uzi ngo mari yagiye he ubu rero ikintu cyatumye nkwinginga mbabarira mbabarire ngize kwa Maria unyerekano Maria tuye umva rero rwose singiye kukubeshya pe singiye kukubeshya senza ahantu Maria sinkwiyemeyeho ngo nkubeshye pe nukuri sinza cyereka yenda umuntu agerageje akabaza kakakuze mwene nyine kome uvugishije ukuri kwimara kuko hari umuntu umwe mwa muri no karitsi utaza ahantu abako uvugishije ukuri naho ndi dudaka kuzuye byose rwose mbona namwiwe sinshaka kanamenye iby'iyi gahunda cyangwa se wenda ahubwo wangira kwa Makuta tukareba niba aho gashana atari ho kanshyiriye umwana kwa Makuta none se ko ngiye gukora iyo bwabaga rwose umwana nkamuhiga nkamukuzanira ubundi ngiye uzampemba iki urashaka iki mu bintu biba ku isi kuko nibikuzimu hari nabishaka urashaka iki ko nyine nawe urabyumva ndashaka gahunda programme urumva ubundi ngiye umwana nkamuhiga nkamukuzanira nkamugushyira mu biganza ukishima ku kigero cyo hejuru komi numbonera umwana wanjye uzaza ufata ibyo ushaka byose ngiye nta kibazo rwose nzabiguha ibyo ushaka byose ariko nzabiguha pe Ha, mbareka nkubwire zana urupapuro dukora inyandiko kuko ndabizi nshobora kukuzanira umwana wawe ntubukimpaye di ugasanga igihembo gishembuje amafaranga zana twandikirane kuko sinjye ukwibwira ibi bintu kuko sinjye ubikwibwira mbikwiye ku mutima ngiye mbabare wumve ijambo nkubwire ngiye ndabira umwana wanjye umunzanire cyangwa se njyane kwa Maria hatuye ngiye mifatire gutya ubundi icyo ushaka cyose sinjye ubikubwira ubundi se ndakikwima ubundi kuko atari ubusana uko atari umurimo ugaragaza ubwone ubundi urajya kubisindira umwana wanjye wendebera Maria Gusta undi oya upfa kuba ukinyumiriye ahubwo reka mbanze nkora imyitozo y'ukuntu ngomba kuzana umwana cyumva Yesa umva ni mama y'Imana ndamuzana pe upfa kuba ukinyemereye ahubwo reka nkwereke